Ihagarika kwita umwana wawe izina udafitiye ubusobanuro. Ihagarika gutwerera umwana wawe agahinda, imibabaro ndetse n'imivumo azabana nayo ubuziraherezo. Niba rero nawe uri gushaka izina, niba wenda kwita umwana wawe se cyangwa kumutwerera izina ariko ukaba udafite ubusobanuro, twabazaniye urutonde rw'amazina meza, amazina agezweho, amazina mato cyangwa se magufiya, amazina y'abana b'abahungu ndetse n'ay'abakobwa. Ni urutonde rw'amazina atanu ajyanye ku bana b'abakobwa n'urundi rutonde rw'amazina atanu ajyanye wahitiramo umwana wawe w'umuhungu. Ni amazina meza, twongere tubisubiremo, amazina y'iki kinyejana kandi amazina yihuse agezweho muri uyu mwaka wa 2026. Inkundi rero tutabatindiye, twihute duhere ku rutonde rw'abana b'abakobwa, dusoreze ku bana b'abahungu. Twihuse, ku mwanya wa 10 dufite amazina Utuje Nara Ani Bisha Antonella. Utuje ni izina ry'Ikinyarwanda, Nara ni izina ry'abana b'abakobwa rituruka mu Baswahili, cyane cyane hano muri Afurika. Ni izina risobanura umwamikazi, yewe ryanasobanura impano. Ani naryo ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Bwongereza, risobanuye impuhwe, mu gihe Bisha naryo ari izina ry'abana b'abakobwa rifite inkomoko mu Giheburayo, risobanuye ngo impano ya data. Izina Antonella ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Baratini ndetse no mu Butaliyani, rifite igisobanuro cy'umuntu utagira igiciro. Utuje Nara Ani Bisha Antonella. Twihuse, ku mwanya wa cyenda dufite Ashimwe Elena Anji Jovi Giada. Ashimwe ni izina ry'Ikinyarwanda, Lena ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye uwera se cyangwa uw'umucyo, mu gihe Anji naryo ari izina ry'abana b'abakobwa kandi wanaha umwana we w'umuhungu, rikomoka mu Bagiriki, rikaba risobanuye ngo intumwa y'Imana, mu gihe nanone Jovi naryo ari izina ry'abana b'abakobwa rikomoka muri Amerika, risobanuye ngo unezerewe. Izina Giada ni izina rigenewe abana b'abakobwa rifite inkomoko mu rurimi rw'Igitaliyani, rikaba risobanuye ibuye ry'agaciro. Ashimwe Lena Anji Jovi Giada. Ku mwanya wa munani dufite amazina Gashami Uzi Ideta Nela Teina. Gashami ni izina ry'Ikinyarwanda, Ozi ni izina ry'abana b'abakobwa rishobora guhabwa n'abana b'abahungu, rikomoka mu Cyongereza cya kera, rikaba risobanuye ngo imbaraga z'Imana. Dita naryo ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Budage, yewe rinakomoka mu Cyongereza cya kera, risobanuye ngo umuyobozi w'urugo. Nela ni izina naryo ry'abana b'abakobwa rifite inkomoko mu Butaliyani ndetse no mu Baratini, risobanuye ngo ushimirwa cyane. Ni mu gihe Teina naryo ari izina ry'abakobwa rikomoka mu Baratini, ryanakomoka mu Bayapani, rifite igisobanuro ngo umunyembabazi. Igashami Ozi Dita Nela Teina. Twihuse, ku mwanya wa karindwi turahasanga Igabe Mugisha Leda Edna Goyele. Igabe ni izina ry'Ikinyarwanda, Mugisha ni izina naryo ry'Ikinyarwanda, Leda ni izina naryo ry'abakobwa rifite inkomoko mu Bugiriki, rikaba risobanuye ngo umukobwa se cyangwa umwari. Edna naryo ni izina ry'abana b'abakobwa rifite inkomoko mu rurimi rw'Igiheburayo, rikaba risobanuye ngo unejeje se cyangwa ushimishije. Ni mu gihe Gowel naryo ari izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye ngo umukundwa ku Mana. Igabe Mugisha Leda Edna Egoel. Ku mwanya wa gatandatu dufite amazina Cunda Juni Julie Diva Dala. Cunda ni izina ry'Ikinyarwanda. Juni ni izina ry'abana b'abakobwa rifite inkomoko mu Kilatini, ryanakomoka mu Baroma, risobanuye ngo umuto. Ni mu gihe Jilu naryo ari izina ry'abana b'abakobwa, nanone wariha abana b'abahungu, rikomoka muri Amerika yewe no mu Bugiriki, rikaba risobanuye ngo intwari se cyangwa ufite umutima ukomeye. Diva naryo ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Balatini, rikaba rifite insobanuro ngo umukobwa w'Imana. Ni mu gihe Dala cyangwa Dalila, bitewe n'uko ubisoma, ari izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye ngo umukurwa. Icunda Juni Julie Diva Dalila. Dukomeje, ku mwanya wa gatanu turahasanga amazina Kena Laska Fila Atete Jaela. Kena ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka muri Scotland, ryanakomoka muri Ireland, rikaba risobanuye ngo umukobwa w'uburanga se cyangwa umukobwa mwiza. Laska naryo ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Buholandi, rikaba risobanuye ngo imbabazi. Rinafite inkomoko mu rurimi rw'Igifaransa ndetse no muri Espagne, aho bo barisobanura ngo umuto. Fila naryo ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu gihugu cy'Ubugiriki, rikaba risobanuye ukunda se cyangwa se ukunditse. Ni mu gihe Atete hari izina ry'Ikinyarwanda, ariko Jaila naryo rikaba izina ry'abakobwa, rikaba rikomoka mu Bugiriki, ryanakomoka mu Baheburayi, rikaba risobanuye ngo gutera imbere se cyangwa uteye imbere. Kena Laska Fila Tete Jaela. Itwihuse, ku mwanya wa kane turasanga izina Aganze Senja Disha Evi Bliva. Aganze ni izina ry'Ikinyarwanda. Idisha ni izina ry'abana b'abakobwa rifite inkomoko mu gihugu cy'Ubuhinde, rikaba risobanuye ngo igikomangomakazi cy'umuryango. Ni mu gihe Senja naryo ari izina ry'abana b'abakobwa rifite inkomoko mu gihugu cy'Ubugiriki, rikaba risobanuye ngo ubwenge. Evi ni izina ry'abana b'abakobwa rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo ubuzima se cyangwa uriho. Ni mu gihe kandi Briva naryo ari izina ry'abana b'abakobwa, wanariha umwana wawe w'umuhungu, rifite inkomoko yo mu bihugu byo mu Burayi, rikaba risobanuye ngo imbaraga. Aganze Edisha Senja Evi Briva. Ku mwanya wa gatatu turabona amazina Mucyo Mwiza Shava Olia Melna. Imucyo ni izina ry'Ikinyarwanda, Mwiza naryo ni izina ry'Ikinyarwanda, Shava ni izina ry'abana b'abakobwa rishobora no guhabwa abana b'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo ubumwe se cyangwa kwishyira hamwe. Oreya naryo ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka muri Norway se cyangwa muri Norvège, rifite igisobanuro cy'umugisha. Melna naryo ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka muri Ireland, rikaba risobanuye ngo umukundwa se cyangwa umunyamahoro. Mucyo Mwiza Shava Olia Merna. Ku mwanya wa kabiri turahasanga amazina Bahagwiza Deka Aona Novali. Baha ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka muri Espagne, risobanuye ngo ubwiza. Gwiza ni izina ry'Ikinyarwanda. Deka ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ngo ubwenge se cyangwa ubuhanga. Abona ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka muri Irelandi, risobanuye urumuri se cyangwa itara. Novali naryo ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Balatini ndetse no muri Suwede, risobanuye ngo inyenyeri inshyashya. Bahagwiza Deka Abona Navali. Ku mwanya wa mbere, ari naho dusoreje urutonde rwacu ku mazina y'abana b'abakobwa, amazina 5 ajyanye, amazina agezweho y'uyu mwaka turimo. Tudatinze, ku mwanya wa mbere dufite amazina Akeza Tonashela Efikimola. Akeza ni izina ry'Ikinyarwanda. Tona ni izina ry'Ikinyarwanda. Shela ni izina ry'abana b'abakobwa, rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka mu Burusiya, rikaba risobanuye ngo umukundwa. Efi naryo ni izina ry'abana b'abakobwa, rikomoka mu gihugu cy'Ubugiriki, rikaba risobanuye ngo imvugo nziza. Kimora naryo ni izina ry'abana b'abakobwa, rifite inkomoko mu Baheburayo, risobanuye ngo aharangwa urumuri se cyangwa ahabona. Akeza, Tona, Shela, Efi, Kimora. Nkundira rero tudatinze dukomeze n'urutonde rw'amazina 10 y'abana b'abahungu. Ni amazina ajyanye kandi agendanye, ni amazina meza, mato, magufi kandi afite ubusobanuro butangaje. Nkundira twihute ku izina rya 10, tumanuka tugana ku rya mbere. Ku mwanya wa 10 turasanga izina Ntwari Sangwa Ambi Erni Santos. Ntwari ni izina ry'Ikinyarwanda, mu gihe Sangwa naryo ari izina ry'Ikinyarwanda. Ambi ni izina ry'abana b'abahungu, gusa wanariha umwana we w'umukobwa. Rikomoka mu Baratini, ryanakomoka mu Bagiriki, rikaba risobanuye ngo udapfa. Erni ni izina naryo ry'abana b'abahungu, wariha umukobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ngo intwari, ryanasobanura ikintu gikomeye se cyangwa cy'urutare. Santos naryo ni izina ry'abana b'abahungu, rikomoka muri Espagne, risobanuye ngo umutagatifu se cyangwa abatagatifu. Intwari Sangwa Ambi Arni Santos. Reka dukomereze ku mwanya wa 9 mu mazina y'abana b'abahungu atanu ajyanye, agezweho kandi afite ubusobanuro bwiza. Turasanga izina Ovi Ganza Vankokeili Meil, mu gihe Ovi ni izina ry'abana b'abahungu, rikomoka muri Nigeria ndetse no muri Bwongereza, rikaba risobanuye ngo umwami. Ganza ni izina ry'Ikinyarwanda. Ivanko ni izina ry'abana b'abahungu, rikomoka mu Baheburayo ba kera, rikaba risobanuye ngo impano y'Imana. Keil ni izina naryo ry'abahungu, rifite inkomoko mu gihugu cy'Ubudage, rikaba risobanuye ngo utuje. Meil naryo ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo uzana urumuri se cyangwa isoko y'urumuri. Ovi Ganza Vanko Keil Meil. Twihuse, ku mwanya wa 8 turasanga amazina Jilu Noli Manzi Evin Belen. Jilu ni izina ry'abahungu, wanariha abana b'abakobwa, rikomoka muri Amerika, ryanakomoka mu Bugiriki, rifite igisobanuro cy'intwari se cyangwa ufite umutima ukomeye. Noli naryo ni izina ry'abana b'abahungu, rikomoka mu Baratini yewe no mu Bugiriki, rikaba risobanuye ngo amahoro, mu gihe Manzi naryo hari izina ry'Ikinyarwanda. Evin ni izina ry'abana b'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Cyongereza cya kera, risobanuye ngo imbabazi z'Imana se cyangwa se Imana y'inyembabazi. Belen naryo ni izina ry'abana b'abahungu, wariha n'abakobwa, rikomoka mu Bagiriki, ryanakomoka mu Badage, rishobora no gukomoka muri Turukiya, risobanuye ngo uzana intsinzi. Jilu Noli Manzi Evan Belen. Twihuse, ku mwanya wa 7 turasanga izina Ashimwe Mucyo Oli Lael Jensen. Ashimwe ni izina ry'Ikinyarwanda, Mucyo naryo ni izina ry'Ikinyarwanda, Ori ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye ngo amahoro y'Imana. Layeli naryo ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo urumuri rw'Imana. Ni mu gihe Jensen ari izina ry'abana b'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo Imana y'inyembabazi. Ashimwe Mucyo Oli Layel Jensen. Dukomeje ku mwanya wa 6 ku mazina atanu ajyanye y'abana b'abahungu. Ku mwanya wa 6 dufite izina Imena Nziza Seiji Jael Queen. Izina Imena ni izina ry'Ikinyarwanda, Nziza naryo ni izina ry'Ikinyarwanda, Seiji ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bayapani, rikaba risobanuye ukuri. Jaye ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Korea, rikaba risobanuye ngo Umutunzi. Ni mu gihe Cohen ari izina ry'abahungu rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye ngo umujyanama mwiza se cyangwa umujyanama w'intwari. Imena nziza, Seiji Jaye Cohen. Ku mwanya wa gatanu turahasanga izina Bisha Lamba Nelo Dumi Olan. Bisha ni izina ry'abana b'abahungu, hariha n'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo impano ya data. Ramba ni izina ry'Ikinyarwanda risanzwe. Nelo ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye ngo gukomera. Dumi naryo ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Afurika, rikaba risobanuye ngo ibisingizo. Oran ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Ireland, rikaba risobanuye ngo urumuri. Bisha Ramba Nelo Dumi Oran. Ku mwanya wa kane turahasanga amazina Cyusa Juka Ailo Degni Dalel. Cyusa ni izina ry'Ikinyarwanda. Juka ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo impano y'Imana. Aero naryo ni izina ry'abahungu rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ngo washyizwe hejuru se cyangwa ikiri hejuru kurusha ibindi. Degni naryo ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Budage ku izina Digan, rikaba risobanuye ngo umurwanyi se cyangwa intsinzi. Ni mu gihe Dalel naryo ari izina ry'abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko mu rurimi rw'Igifaransa ndetse no mu Bwongereza, risobanuye ngo umukundwa. Cyusa Juka Ailo Degni Dalel. Dukomeje, ku mwanya wa gatatu turasanga amazina Aganze Lemi Ilo Guel Janel. Aganze ni izina ry'Ikinyarwanda. Lami ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo uwashyizwe hejuru. Ilo naryo ni izina ry'abana b'abahungu rifite inkomoko hano muri Afurika, rikaba risobanuye ngo umunyamahoro. Gwele naryo ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo gucungurwa. Ni mu gihe Janel naryo ari izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo Imana y'imbabazi. Aganze Lami Ilo Guel Janel. Ku mwanya wa kabiri, twihuta tugana ku musozo, tuhafite amazina Nganji Faye Bello Kendi Stellan. Ganji ni izina ry'Ikinyarwanda. Faye ni izina ry'abahungu, rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Baratini ndetse no mu Bwongereza, yewe no mu Gifaransa, risobanuye ngo ubudahemuka. Bello naryo ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Afurika ndetse no muri Espagne, risobanuye ngo umuhungu mwiza. Kendi naryo ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Afurika mu Baswahili, rikaba risobanuye ngo umukundwa. Stellan naryo ni izina ry'abahungu rikomoka muri Sweden, risobanuye ngo gukomera se cyangwa ikintu gikomeye. Nganji Faye Bello Kendi Stellan. Ku mwanya wa mbere, hari nawo dusorejeho urutonde rwacu, urutonde rw'amazina atanu meza, amazina ajyanye, amazina y'abana b'abahungu n'abakobwa, ni ahangaha. Tutagutindiye, ku mwanya wa mbere ku mazina y'abana b'abahungu dufite amazina Gwiza Ken Maru Avi Berne. Gwiza ni izina ry'Ikinyarwanda. Ken ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye ngo umuhungu mwiza. Maru ni izina ry'abana b'abahungu rishobora no guhabwa abana b'abakobwa, rikomoka muri Afurika, ryanakomoka mu Bayapani, rikaba risobanuye ngo uw'agaciro. Naho Avi naryo ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo data. Berni ni izina ry'abahungu rifite inkomoko mu gihugu cy'Ubugiriki ndetse no mu Budage, risobanuye ngo umutsinzi se cyangwa utsinda. Gwiza Ken Maru Avi Berni. Wakoze cyane rero kubana natwe muri uru rutonde rw'amazina atanu agezweho ku bana b'abahungu n'abakobwa. Ntuzacikwe na videwo ikurikira, turi bubakorere videwo y'amazina mwadusabye. Murakoze, mukomeze mugire ibihe byiza.